Ndi kumwe n'abafande bo twakoranye muri bino bintu. Bivuze ngo hari ahantu twahereye tugiye kuhashutingira, abanyeshuri batubujije gushutinga. Mw'abandi mwe, bino bintu muzi ngo bimeze bite? Reka tubaze fande Nyirabutarure kubera iki twageze kuri scene tugiye gushutinga ahantu bita kuri Pfunda, abanyeshuri batwuzuraho. Byari bitewe n'iki? Ni urukundo bamfitiye, ni abafana banje, ntimuzabakoreho. Bariya u Rwanda rw'ejo, ndabemeraga. Ahubwo ubambwira uruti muri kuri Nyirabutarure ku mutima mo imbere, ikigo cyose. Unshimirira n'abaderegiteri babo n'abarimu babo. Ii. Bose tubashimire. Uti "Oh, oh, oh, oh," uti mwarakoze kugira bano banyeshuri shawe. Ah, bivuze ngo rero fande, murakoze cyane kuduhereza kuba twaganira namwe. Oh, Hano bari bafite n'isuku shahu. Fande, hano kuri Mbagwe Comedy abantu bakora iki kugira ngo bakurikirane ibikorwa byacu? Bakora subscribe. Iki? Subscribe. Oya, bayitaga subscribe. Ye, ibyo uvuze noneho Fande, banashayaringe abantu bose, baboherereze nyine ibintu dukoraga. Ye, okay, nyine imirongo bayirimo. None bakande no ku gatima. Aha hose kuri bahagera. TikTok. Akira fande, murakoze cyane. Sawa, mugire Reka amahoro. Okay, bivuze ngo nari ndi kuvugana na fande, hari n'undi umwunganirije ku ruhande, gusa nyine ibintu byagoranye. Mwunganizi. Mbere nyine tutari turasoza, Nyirabutarure yatugaraguye mu mazi ngo niwe wari uri fande. Buri gihe cyose tumuha scene nziza zo kudukubita, twe tukamureka. Mwabandi mwe, tuzamwubahuke cyangwa tuzagira icyo dukora? Ah, ariko si mwanyubaho ibintu mujye murabijamo mubizi. Igisirikare kiragoraga cyangwa ikidaso. Ariko ubundi Nyirabutarure ko abantu ba Areka wana, ntandaje ndahora mu bintu. Uyu mufande niko ateye, nawe se uragiye? Aranye si koti. Nyine WhatsApp, twe tureka dushimire abantu bacu bose. Twageze kuri set bwa mbere, biza kugorana, dukora ibintu nyine biranga, biba birebire, ariko reka dushimire abafana bacu. Icyo turi gusaba, we kora subscribe kugira ngo kuri Mbagwe Comedy ibintu ntibijye gucika ari byinshi. Kandi none ikiyongeyeho, reka tubereke noneho uko kuri set ahantu twabanje kujya uko byagenze, tubereke uko ibintu bimeze bofaya. Ya, nibyo nari maze kubabwira rero. Hano twari tugeze ku kigo cyo kuri Pfunda. Aha twari tugiye gushutinga videwo y'umusirikare. Murabona ko abana bahise basohoka bagiye muri break, barasohoka batwuzurana ku mugezi wa Pfunda. Niho twari tugiye gukorera iyo videwo, niyo location yari ipanzwe, birangira tuhavuye. Muri kubona ko abana bakomeje kudukurikira, abana bakurikiye Nyirabutarure. Nyirabutarure baramuzi cyane. Reba noneho hano bahise bamwirukaho, mbese ibintu byabaye hatari. Mbese uyu mukecuru nawe sinzi ndakora iki. Hano twakomeje turagenda, turavuga ati noneho ubwo abana batubujije kugenda, reka duhindure amalocation, tuhite tujya gukorera muri Sebeya. Urumva hano twari tumaze gukora indi video, tugiye gukorera muri Pfunda, abana basohotse ikigo cyose, ngira ubwoba. Dore hano umukecuru nawe rero, kubera ko akunda abana, yahise asabana nabo ngo nawe nyine nk'uko bamukunda. Aha urabona na ba zebra. Noneho hano twari tugiye kugera kuri kaburimbo, abana batwirutseho bose, barasohoka ikigo cyose. Turavuga ati bino bintu noneho biri kuba ni ibiki? Kandi numva bakomeza bakurikira umubyeyi nyine wabo Nyirabutarure. Dore nawe nyine yikundiraga abana disi, dore ni hatari. Barahagarana nabo, baramubaza. Dore namwe muri kubibona abana dore uko bimeze. Nyirabutarure arahagarara bareba, nawe nyine ni umuntu wikundira abana, urumva ni umubyeyi, ntabwo yanga abana. Nibwo twahise tubacomoka, tuhita tugenda. Bivuze ngo twe twari dusigaye inyuma, dore twe twasigaye muri kaburimbo, Nyirabutarure nawe yahise ayoba. Bivuze ngo ni njyewe na rubanda twari dusigaye n'abandi. Urumva hano twari turi kuvugana n'abana mu muhanda, turi kuvuga uburyo shoot nyine yanze. Umuhungu rubanda ati noneho byakomeye. Murareba abana bakomeje baradukurikira kuva ku kigo. Ha, ibintu byagoranye, murabona mbese byabaye hatari. Hano noneho hano tugeze twari tumaze guhindura location. Hano twari tumaze guhindura location, turafata none ubwo abana bari kuza ari benshi nyine, tubuze ku byo dushutinga, twahise tugaruka aha kuri set ahantu dukunda gukorera. Dore Nyirabutarure yahise yambara imyenda ya gisirikare na zebra. Bivuze ngo twahise twambara imyenda, turafata none ino video tuyimure muri sebu. Aba ni abandi bakunzi bacu nabo twari turi kumwe, abamama nyine bacu badukunda b'i Rubavu. Wabonye rubanda nawe ari hamwe n'abamama. Dore ngo yahise asuhuza n'abantu, ari kumwe na Mirena. Mirena yari amaze igihe ataboneka, wamubonye rubanda shayiboneye Mirena. Platinum ari kumwe na Aline, ibintu ni neza cyane. Urabona nyine ni abafana bacu, abamama badukunda. Uyu munsi twirirwanye nabo kuri set hano noneho. Ibintu biragoranye kuri set biranga. Agahinda, umufana ameze nabi, ariko sha ubukene umuntu Hano ahagaze. Nyine nabwo muri kubibona byakomeje kugorana. Ibigeragezo. Urabona nyine byabaye hatari. Ibintu byabaye bonfire. Ibintu ni Abo bafana muri kubareba cyane, ntabwo muri kubareba. Hano twari turi mu muhanda, mbona no ahaho video twari tugiye gukora, ni hano twari turisoreje, hano niho twari dusoje video nyine dusoje mu kanya y'abasirikare. Ni video twari dusoje, Nyirabutarure yari umufande, murabona nyine twari tuyisoje twitahiye. Iyi niyo video twari turakorera kuri Pfunda, abana batubuza kuyishutinga. Dore Rubanda na mama we, Rubanda ari kureba nyina yabaye fan. Hano ndakaca kabari, ibintu sinzi bizadusaza guys, ibintu bizadusaza, tuba twitanze tugakora. Bivuze ngo nyine ibintu ni amahoro. Mbago nawe sinzi ibintu yari ari kuvuga ngo ni ibiki. Umva se, twebwe bino ni byo gusa. Hano nyine murabona twakomeje, turakomeza. Twagiye gufata indi video, mureke twaze tubwire abantu. Turakomeza, Nyirabutarure nawe muramubona. Iri kosi mwitwaye nabi. Umva, turakomeza. Nababwira ngo mucinye amasari nka 80, nkaba nabatumye imbunda mu mazi simuyizanire, nkabatumye Turakomeza. igifaru mu mazi simukizanire. Sinzi Mirena ashaka kwaka Nyirabutarure imbunda. Nyirabutarure rero ntago yoroshye umukecuru, sinzi. Mbago ati: "Nanjye nshaka nakwishyura." Rubanda nawe ati: "Mpereze iyo pisitori ngwereke mumene." Zebra yahise yimanikira amaboko. Ibintu byabaye kuri uyu munsi nyine byari sawa kabisa. Amubonye amwita. Hano nyine nayo mvuze ngo reka n'umukameramani wacu, ko dukoresha abakameramani babiri, nawe reka ze ni Shema. Dore icya Rubanda. Nayisenza. Shema se yahise ahera. Turakomeza nyine turacanganya, urumva iyi ni timu kabisa. Twebwe tuba turi mu mirongo z'akazi. Kandi bamubonye bamwita Shema. Nyirabutare yahise avuga ati: "Ndigendeye." Nanjye nibwo nahise mvuga ati ibintu twitahire, ko hano nyine twari dusoje akazi. Nyine murabona nyine turakomeza turahaba, murabona nyine ubu nibwo twari turi gusohoka mu mazi dutashye. Nyine urabona ni abakunzi bacu, aba abakunzi bacu bari bahari abantu, urabona bamwe bagiye banarataha baragaruka. Abo ni abantu bari bahagaze ko dusoje shoot saa 12. Dore abo ni abana bahageze n'abandi baniga bose, harimo n'abantu bakuze nyine, abapapa n'abamama bose baba badusuye nyine kuri set bari kureba ko turi gukora. By'umwihariko reka nshimire timu ya Mbagwe Comedy, nshimire Rubanda, nshimire Nyirabutarure, nshimire Zebra, nshimire Respo, nshimire Kinuma, nshimire Aline, nshimire Mirena ndetse n'abandi bakinnyi dukorana n'agapiti gato kadufatira sound, murabona na Aline, ndabashimiye.